ISIBO TV, the hub of content, turi live I Musanze muri iwacu muzika festival 2023 na gatatu nkuko mubizi mu bitaramo byose muzabikurikirana kuva ku cyambere uyu munsi Musanze kugeza ku cyanyuma bibutse yuko bizaba ari bitaramo bine iki Musanze icyahuye icyangoma ndetse n'icyarubavu ariko akazi ni cya Kigali muri BK Arena turi kumwe na Bush yes sir umugome umugome makali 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 yes, sir, sir. Fresh Bush Gucci man life is good uh-huh. Every day. Every yes, day. Sir. That's how I'm going to be Musanze. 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 I'm Fuego, Zari Murillo. I'm going to be Show, Paprika and Ziza. I'm going to be Musanze. Ubwo dutegereze icyakabiri cyazaba ari Fuego Double yes, sasa harukuntu wende ubuvuye nko kuri stage wajya muri backstage gahora n'umukire nyiri gitaramo akaba yakubwira nk'ijambo n'iki kintu yakubwiye niba mwahuye yambwiye ngo ubu papa wanjye twa dufitanye diri yuko nagomba kuberaho abafana amazi nahise mubwira ati rero ntabwo nayamennye ku bafana ahubwo nayimennyeho kuko ni umugisha life is good wende Yes sir. Ni sawa twakoze igitaramo kitarimo inzoga kitarimo ibisindisha yeah. Wabonye byangije iki kuri public kuba twakora igitaramo kitarimo ibyo kunywa biri alcoholique na kintu byangije ahubwo byanyeretse ko burya numufana yaba ku mufana yaba ku muhanzi kugira burya umuntu akora ibintu akunda nago biterwa nuko ari swing yeah. Nago biterwa nuko yanyweye inzoga cyangwa yanyweye itabi runaka yeah. Ni ibintu byiza nubwa mbere nari nange nari nitabiye mu gitaramo kimeze gutya usibye ko njewe performance zanje zose nzikora ndi sober naba nabikoze neza nkigurira akantu nk'umuntu w'umugabo byari ibintu byiza kuba wareba numufana mu maso urabona ko nange narindi suki nari suki your life yari nziza byari neza show nziza ni konseri nziza igihoro zige zihora zibaho nzoga ntago tuzishaka turi bashe nari lai sabanas fikigiye basuke ugiye ugiyute piga nzu. Let's get it, man. Ubusha wari wakoresha agakingirizo? Njye mfite umugore warungwishije muri Dodani. Njye mfite umugore gusa tutarajya mu bintu byo kubaka. Nakoreshaga agakingirizo ariko ku mugore wanjye. Ariko n'umufite umugore. Yego. Abajene abasiribateri abo muri gatoto. Yeah, bugomba kwababariza agakingirizo. Yego. Sasa hari nk'umujene ugira ubwoba bwo kujya kugura agakingirizo muri boutique. Akumva yuko atajya kugura agakingirizo muri boutique kandi imibare y'abarwayi ba sidiri kwiyongera. Cyane yuko RBC iravuga ati turwanye inda zitateganyijwe ndetse na sida virus tera sida cyahari. Niki wabwira umujene utinya kujya kugura agakingirizo muri boutique? Ndahamya ko agakingirizo nago nagari nk'urumogi. Ibintu biri bitemewe n'amategeko ni nkuko wajya kugura inzoga mu kabari ya wumva ushaka inzoga ukayigura agakingirizo nta gisebo kirimo umujene ugitinya kujya kukagura kazi kawe Bush asanzwe wakoze show nziza reka tuzasubira i Butare ngira ngo tugiye Butare muri weekend yeah for sure blessing peace ba vuga uti nange ndigaji life is good is domino gang nyatrape trapyoshi every day every way Kenya Wow, can you drop it, man?